Njyewe nabishima nk'umutoza kubera ko ibyo twabwiye abakinnyi nibyo babashije gukora, cyane cyane babonye ko twari dufite ikibazo cy'abakinnyi bamwe badahari, abandi barwaye, wabonye abajyaga baberwe mu kwitura hasi kubera ikibazo cy'uko barwaye, ariko twapfuye kugira ngo dufatanye kugira ngo babashe kubasha gukina neza. Ntabwo turi muri esheke, meme na Rayon Sports nayo iri muri esheke kubera ko twebwe amanota dufite nari, ariko dukurikije n'impamvu dufite z'abakinnyi urabona ko birimo kugenda bitaza neza, ariko mu match zikurikira bizaba byiza kurusha.